Kandi icyerekezo ubwo ndagitanze. Amen. Imana iguhe umugisha. Ngaho tubwire papa, hanurira iri teraniro tubwire ko wabaye umugabo. Imana iguhe umugisha. Ye pastor. Imana iguhe Haleluya. Reka nsaba umwamikazi wanjye ahari, umwamikazi twagendanye, mwamikazi ni umwamikazi twagendanye, nahagurukaze hano, nahagurukaze hano, ndetse n'umuhungu Imana yaduhaye. Naherukaga aha nkiri umwe, ndumwe. Ariko ndashima Imana ko nshimye Imana cyane ko nongeye kuhagaruka ntakiri umwe. Igihe naherukaga ahangaha, pastor abizi ko byaranagoranaga, tukaza twateze moto, ariko nongeye kuhagaruka nitwaye. Ibyo Imana yakunyujijemo byose byarasohoye. Imana yaduhaye amamodokari, ntabwo ari n'ibyo gusa. Mbaheruka ndi evangeliste, ariko mpagarutse ndi umushumba. Mpagarutse ndi umushumba. Imana ibahezagire. Kandi umurimo waragutse, tumaze kugira amashami abiri. Ibintu byarahindutse. Ibintu byarahindutse. Rero mwamikazi Imana yambwiraga n'uyu nguyu. Kandi iyo umuntu asenga akorera Imana, Imana iramuhemba. Kandi iyo igiye guhemba ntabwo ihemba nabi, Imana ihemba neza. Ku muntu wayikoreye Imana ntimuhemba nabi, ntabwo Imana imuhemba nabi. Ariko haleluya, ku muntu wayikoreye Imana ihemba neza. Imana ibahezagire. Nagiye kugira ivugabutumwa gusa 2019, ariko sinari nzi ko igitangaza cy'umudamu wanjye ariho kiri. Twahuriyeyo. Imana ibahezagire. Ni mu buryo bw'igitangaza. Rero muranyemerera muhe akanya gato yibwira ishengero. Dufite ubuhamya bukomeye bw'uburyo twabanye, bw'uburyo Imana yakoze ibitangaza. Tubishakire ikindi gihe. Amen. Imana ibahezagire. Mama pasiteri, mwamikazi wanjye. Bashobora kwibwira abantu, ukivuga ukavuga, bakanumva n'ijwi ryawe. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe cyane. Nanjye nishimiye kuba muri kino kibanza. Imana ibahezagire. Ndashima Imana ko yashikije amasezerano. Haleluya. Igihe kinini ntegereje amasezerano, maze Imana ishitse amasezerano. Haleluya, haleluya. Nahawe isezerano ry'uwo tuzobana niga 5e primaire. Imana impa amasezerano ajanye n'uwo tuzobana. Haleluya. Ndashima Imana ko yashikije isezerano. Igihe kinini ntegereje isezerano. Haleluya. 2019 niho hatera icyorezo coronavirus. Haleluya. Ariko Imana imbwira ko muri ico gihe nyene ari ico gihe cyo gushika isezerano ryanje. Haleluya, haleluya. Azi Burundi, azi ko acagaruka mu Rwanda, ariko baca barugara imipaka. Haleluya. Nico gihe naje twaca tumenyana. Haleluya. Dufise ubuhamya burebure bw'uko Imana yashikije iryo sezerano. Haleluya. Nagiye gusanga iyo Imana iri iduha amasezerano, hari igihe ikubwira aho uzoshika. Haleluya. Ariko ntikubwira intambara uzocamwo. Haleluya. Twagwanye intambara nyinshi, ariko Imana ibana natwe. Haleluya. Mumpera Imana icubahiro. Si igihe cyo gushinga intahe cyangwa cyo gushinga ubuhamya, ariko dufise intahe nini. Haleluya. Dufise intahe nini, ariko tuzoyitanga ikindi gihe. Haleluya. Sinobivuga byose, ariko dufise intahe, dufise iby'Imana yaducanyemo, dufise naho yadukuye ndetse naho idushikanye. Haleluya. Murakoze, Imana ibahezagire kandi ibahe umugisha. Reka twongere dukomere Imana amashyi menshi cyane. Njyewe nari hano mu Rwanda, ariko afite isezerano, ariko isezerano ryanjye riri i Burundi. Amen. Yari yarabibwiwe ko azarongorwa n'umuprofete ava mu gihugu cy'u Rwanda. Amen. Imana iravuga ikanapresiza, yarangiza igashyitsa. Icyumweru cyangwa bo baravuga ngo indwi duhura, Imana yari yabimubariye, nanjye Imana yari yabimbariye. Imana yacu ni nziza cyane. Rero Imana yo mu ijuru ibahezagire. Rero mureke tube tuberekeye aha ngaha, tuzagira igihe dutange ubuhamya, tubabwire uko byagenze. Amazina ye yitwa Ingabire Nziza Nerizi. Amazina y'umwana Imana yaduhaye yitwa Dusenge Holy Gift Blessing. Ndumva nabirangije. Hama Imana ibahezagire cyane. Reka dukomere Imana amashyi menshi. Reka twongere dukomere Imana amashyi menshi. Reka twongere dukomere Imana amashyi menshi. Aha hantu hari amavuta, aha hantu hari imbaraga z'Imana, aha hantu hari imbaraga z'Imana. Pasiteri, ndagukunda, ndagukunda cyane. Nari narakubuze. Burya nubwo bibaye uku nguku ukampa, ariko ngewe nezezwa no kumva ahantu uri kuvuga Imana. Urafite amavuta. Amen. Ufite amavuta. Uri umwe mu bapasiteri twahuje. Hari benshi tutahuje, ariko amavuta yawe twarahuje. Twarahuje. Ariko haleluya. Twarahuje. Pasiteri mwiza ukiranuka, ndagukunda cyane. Imana yo mu ijuru iguhezagire. Hariho, reka mbe mbiretse, ariko ndazi ko hari impamvu. Imana ibahezagire. Nimwe nabishobora muzaze mudusure no kwitorera. Rero kubera igihe nange ndashaka kumva abandi, dusome ijambo ry'Imana twihuse. Ndivugeho gato niturangiza dusoze. Dusome Esteri igice cya 9 umurongo wawo wa mbere gusa. Reka bitewe n'iminsi maze harya ikirundi sigaye nyumva cyane, reka rero mbanze nsome, undi nawe araza konsomera. Ku murongo wa mbere havuga ngo Abayuda bica abansi babo. Nuko mu kwezi kwa 12 kwitwa Adari, kwitwa Hatari, kwigenekerezo ry'13, ari wo munsi nyene cyagezwe cy'umwami n'itegeko ryiwe byari bishyitse ku ntaho, ryarishyitse mu bikorwa. Niwo munsi abansi b'Abayuda baziga ko babahagarara ku gakanu, ariko kubw'imbaraga z'amasengesho birahinduka. Abayuda abari bo bahagarara ku gakanu kabari babafitiye urwango. Undi nadusomere mu Kinyarwanda. Birahinduka. Unadusomere. Aha. Ku munsi wa 13, ku munsi wa 13 w'ukwezi kwa 12 kwitwa Adari, 12 kwitwa Adari, itegeko n'iteka by'umwami, itegeko n'iteka by'umwami byendaga gusohozwa, byendaga gusohozwa. Niwo munsi abanzi b'Abayuda, niwo munsi abanzi b'Abayuda bibwiraga ko bagiye kubagiriraho ububasha, bagiye kubagiraho ububasha, ariko birahinduka. Abayuda babaribo babagiriraho ububasha, ku banzi babo, Nuko Abayuda bateranira aho ngaho kubw'imbaraga z'amasengesho. Ariko haleluya, z'amasengesho. Ariko haleluya, imbaraga z'amasengesho ziri hejuru y'imbaraga z'abarozi, imbaraga z'amasengesho ziri hejuru y'imbaraga z'abadayimoni, Imbaraga z'amasengesho ziri hejuru y'imbaraga zose. Imbaraga z'amasengesho ziri hejuru y'imbaraga zose. Ariko haleluya, Bibiliya ivuze gute? Amen. Aba ni Abayuda, aba ni Abayuda. Biramugeza ati niba ushaka kugera aho ugomba kugera kiranuka. Reka nsubire mwako kantu. Niba ushaka kugera aho ugomba kugera kiranuka. Wowe kiranuka, uhagarara ahantu Imana ishaka. Ariko haleluya, sinzi ko byumvikana. Uhagarara ahantu Imana ishaka. Ariko haleluya, uhagarara ahantu Imana ishaka. Ibyo yavuganye nawe no kubikora izagira gute? Imana izabikora. Imana yacu dusenga ntabwo ari Bayali, ntabwo ari Dagoni. Ni Imana ivuga bikaba, ni Imana itegeka bigakomera. Amen. Bibiliya yavuze ngo mu kwezi kwa 12 kwitwa Adari, ku itariki 13, ku itariki 13, uwo ni wo munsi, ni wo munsi abansi b'Abayuda bibwiraga ko bagiye kubagirayo ububasha, ariko kubw'imbaraga z'amasengesho, ariko kubwo gusenga, kubwo gusenga, kubwo gusenga birahinduka, birahinduka. Abayuda abari bagira ububasha ku banzi babo. Hey, imbaraga z'amasengesho zirarema, imbaraga z'amasengesho zirazura, ibyapfuye bikazuka. Niba uri hano haleluya. Hey, hey, bwira mugezi ati niba usenga ntihazagira ikintu na kimwe kigutera ubwoba. Bivuge gute? Niba usenga urakomeye, ntabwo usanzwe. Umuntu asenga ntabwo asanzwe, atandukanye n'abandi. Reka mujye aka kantu. Amen. Umuntu usenga atandukanye n'umuntu adasenga. Uhereye mu itangiriro kugeza uyu munsi, umuntu usenga ntabwo azigera angana n'umuntu adasenga. Umuntu usenga atandukanye n'abandi. Bwira ngo umuntu usenga burya atandukanye n'abandi. Umuntu usenga, ariko haleluya, ariko haleluya, baramurwanya ariko ntibamushobora. Baramurwanya, kasubira mwako kantu we, ariko ntibamushobora. Barozi baramuroga ariko ntibamushobora. Baramurwanya ariko ntibamushobora. Umuntu usenga atandukanye n'abandi. Umuntu usenga atandukanye n'abandi. Tera haleluya. Hey, hey. Bibiliya iravuga ngo Imana ishimwe, hariho abantu babiri. Reka mbabwira ngo umugororotsi, umuntu umukiranutse atandukanye n'abandi. Barashobora kumwitiranya, ariko uwakwibesheho wese, uwakwibesheho wese, Mana we, uwakwibesheho wese, ariko haleluya, iyo usenga igiye kwigaragaza, igiye kugaragaza, igiye kugaragaza uri we, uri we, ariko haleluya. Hey, tapela for the stars. Reka mbabwire iki kintu. Amen. Imana mu buryo bwo ikibazo kugira ngo ikemuze ikindi. Ntishobora gukora ikosa ryo gutabara. Imana ntabwo iza mbere, ahubwo iza nyuma. Imana ntabwo iza mbere yo gusenga, Imana iza nyuma y'amasengesho. Nyuma y'amasengesho Imana irakora. Nyuma y'amasengesho terafodestas, Imana irambwiye ngo isoje amasezerano y'ibyo yavuganye nawe. Murahari cyangwa mwatashye? Imana isohoje amasezerano. Zandiko ziramanikwa muri ibyo bihugu, Abayuda barabimenya. Amen. Abayuda barabimenya, barasenga. Ndagira ngo mvuge ngo nyuma yo gusenga Imana ije gutabara. Nyuma yo gusenga Imana ije gusubiza. Nyuma yo gusenga Imana isoje amasezerano. Nyuma yo gusenga, nyuma hey! Ndakubona ujya mu gihugu cya Israel ejo bundi. Mbonye urira indege, Imana irambwira tera haleluya. Hey! Nafashe Imana iguhaye inzu iri mu buryo bwa gatatu. Ariko haleluya, uwasenze atandukanye n'udasenga. Hey! Hey! Nafashijwe. Abayuda barabimenya, bamenya amakuru. Iyo twasenze tumenya amakuru y'iby'Imana izakora itarabikora. Iyo duhasenze Imana itubwira aho tuzagera tutaragerayo. Ariko haleluya, Bibiliya ivuga iki? La si e prere fori prera fo desta sikita prera fo e prala si di brinista. Ariko haleluya, Morodekayi twasomye ijambo ryavuze ngo mu kwezi kwa 12 kwitwa Adari, kwitwa Hatari, itegeko ry'umwami n'iteka rye umwami yari yasinye, yari yashyizeho kashe. Amen. Bibiliya ivuga ngo bajya mu masengesho. Dore icyo nkundira amasengesho, barasenga. Esteri yambara amen. Morodekayi yambara ibigunira, yitera ivu. Hari itegeko rivuga ngo nta muyuda wemerewe kwegera ibwami yiteye ivu kandi yambaye n'iki? Vuga ngo n'ibigunira. Iyo twasenze tujya turengana aho byari byaraze. Hahandi abarozi bavuze ngo ntituzaharenga. Iyo twasenze hari itegeko rijya rihindura amategeko yose. Hari itegeko mu ijuru rijya rihindura amategeko yose. Hari itegeko rijya rihindura amateka y'ibyiyanzuye, y'iby'isi yanzuye. Tera haleluya. Hey! Hey! Hejuru y'imbaraga zose hari imbaraga z'Imana. Bibiliya ivuga iki? Barasenga. Basenze Imana yinjira ibwami. Iyo twasenze Imana yinjira ahari ibisubizo byacu, yinjira ibwami. Umva icyo nkundira Imana, tugiye gusenga. Imana ntabwo ikomanga aho yinjiye ayashatse kwinjira, ntabwo biyisaba gukomanga. Tera haleluya. Mwami yari ameze neza, nta byo kurya yari yabuze, nta bibazo yari yagize. Ariko kugira ngo itabare abasenze, kugira ngo itabare Abayuda, kugira ngo itabare Morodekayi, Imana yishakira inzira, yishakira inzira. Ibuza umwami ibitotsi kubera icyo Morodekayi yakoze. Hari ibyo wakoze biteye umwami kubura ibitotsi. Abakene wafashije biteye umwami kubura. Tera haleluya, tera haleluya. Pira fore brestas. Ndabona parikingi imodoka zigiye guparika, ikiba ahantu ziparika habe hato. Imana irambwiye ngo uyu mwaka uzarangira muri mufite amashimwe mashyashya. Uzarangira mufite amashimwe mashyashya. Pasiteri, mbonye ushingira abageni benshi. Aha hantu hari abageni bagiye kuhasohoka, ariko haleluya, haleluya, bagiye kugira mariage. Mbonye Imana ikora ibitangaza. Aha hantu ihashyize isoko. Nabonaga abantu bava hirya no hino no mu ntara baza kota umuriro, Imana ishyize aha hantu. Baza kota igicaniro, Imana ishyize aha hantu. Tera haleluya. Hey! Barasenga mu buryo bwo gusenga, Imana irumva. Bwira mugenzi wawe ati Imana yarumvishe. Nyuma yo gusenga Imana izanye ubutabazi. Nyuma yo gusenga Imana izanye ubutabazi. Nyuma yo gusenga Imana iraje, Imana iraje. Abarozi babyemera batabyemera, Imana iraje. Abanzi babyemera batabyemera, Imana iraje, Imana iraje, Imana iraje. Tera haleluya, tera haleluya. Hey! Prira fore bresta, relo la la fo e pra, prara vore brasta size, zero la fo e pra, eno la bone pra, enelelele sis. Mu buryo bwo gutabara hari uburyo Imana igitabara, mu buryo buri surprise, mu buryo butunguranye. Bwira mugenzi ati Imana igutabaye, Imana ije mu buryo butunguranye, Imana ije mu buryo buri surprise. Tera haleluya, tera haleluya. Hey! Pra la fole bresta, zero la fo ema, eno de kota la binistas, prira fore brostas sayas, neno le gota prestas, priri fo ema zakatas, prera fo ebra, neno preyas. Bwira mugenzi ati niba nta dayimoni ufite y'icyaha, nta kibazo Imana kugutabara. Niba nta karande y'icyaha, uraza gutabarwa. Tera haleluya. Mbonye imodoka ya V8. Prira pra lo fortasi, pira fo kodumva Imana ahantu, pra la fonetaya, prira fone dostasikas, prira fone brastas, denola brone pras. Bigira mugenzi ati Imana igukora igitangaza gitunguranye, igutabare bitunguranye, utabarwe bitunguranye, akazi kawe kaje mu buryo butunguranye, utabawe bitunguranye, utabawe bitunguranye. Imana ikurengeye mu buryo butungu. Yeah! Talabraya saya deprana brandest. Muri iri koraniro Imana iri komora ibikomere. Hari abantu bakomerekejwe n'abantu, hari abantu bakomerekejwe n'imiryango. Imana iri komora ibikomere. Imana itanze ubuzi muri iri teraniro. Pira fota prala foria dimanche avant midi pirage avant midi krite iyo mu gatondo, iyo mu gatondo murahari cyangwa mwatashe. Kela la la sayas pila bala brastayas pila bone prestas pila brele foredras ta la la sidi prof beno bini tirpesa prira Mbonye zumu. Zumu. Mbonye Zoom igiye gutangirira ahangaha. Tera haleluya, tera haleluya. Hey, tera la la si. Banirambwe ngo uzagira amamodokari. Prira sode totarasayas. Prira vore gostasiditas. Prira foblestas. Nyuma y'amasengesho, bwira mugeze ngo nyuma y'amasengesho ntabwo Imana yemeye gukorwa n'isoni, ntabwo Imana yemeye kumaramara. Nyuma y'amasengesho, nyuma y'amasengesho igiye gukora igitangaza. Prerafo tumere nk'abaganira, Imana igiye gukora igitangaza ku buryo abagusuzuguye, abagukengereye bagiye kubona Imana yawe. Tera haleluya, tera haleluya. Hey, tipasatotayas pira fobrestasit pela bonetasis pirifo. Unyemerere mujya kakantu basenze, vuga ngo Abayuda basenze, Abayuda basenze. Ariko Hamani agakina arimo ntabwo azi Abayuda icyo bapfana n'Imana. Hey, bwira mugenzi wanjye bakurwanije, bakwibesheho, ntabwo bazi icyo upfana na Yesu wawe. Amaboko yakurwanije yakwibesheho, ntabwo azi icyo upfana na Yesu wawe. Tera haleluya, tera haleluya. Prere faria ndafashijwe. Iby'Imana yishe nta maboko ariwo ashobora kubizura. Iby'Imana yagizemo uruhare kugira ngo bipfe, kugira ngo bipfe, nta maboko ariho ku isi hose, nta maboko ariho yazura iby'Imana yishe, iby'Imana yishe. Hari ibintu bigiye gupfa. Mbonye musenga iminsi 40, nyuma y'iminsi 40 mbona mukurikijeho andi yitwa ngo garuka ushime. Tera haleluya, tera lostasito prefas prira fola sata pras. Umurozi wakuroze yakwibesheho, abanzi bakurwanije basa nabi bakwibesheho. Nyuma yo gusenga kwawe, bwira mugeze mu ukuboko nta ngorane, mubwire ngo nyuma y'amasengesho yawe bagiye kwihurira n'Imana, bagiye kwihurira n'Imana. Tera haleluya. Mbonye abantu bava Canada na Amerika baza gusaba ngo ubashingire, bashingirirwa, baza gusaba ngo mubemerere, ngo ubemere ngo ubashingirira. Na Canada hose. Ariko ndafashijwe n'abasore. Pira sote postasi pira force. Imana irambwiye ngo uzigishiriza muri Canada, kandi uhereye nona hari ibintu Imana yubitse, ibyubitse. Pira force. Bwira mugenzi wawe ngo abwira mugenzi wawe, mubwire ngo cakira promosiyo mu rugo rwawe. Prostas. Hari intambara zitandukanye Imana irangije muri iri teraniro. Hari intambara, mbonye promosiyo, hari promosiyo Imana itanze mu buzi. Ele pele fodestas ha la la fo brestas ele pra ole lostasika prila fo e pras. Hari abantu basuzuguwe n'imiryango, bangwa n'inshuti. Aba bantu Imana irambwiye ngo ibagarutseho, Imana ibagarutseho, Imana ikugarutseho, Imana ikugarutseho. Tera haleluya, tera haleluya. Hey, Bresta sakataya. Kubera umumaro Moradekayi yagize mu mugoroba umwe gusa, umumaro yagize agatanga amakuru ku bagabo babiri barendaga irembo Bakitani na Tereshi. Imana ibyandika ahantu. Oya niba unyumva abwira mugenzi wawe ngo ibyo wakoze Imana yabyanditse ahantu, ineza wagiriye abandi Imana yabyanditse ahantu, amasengesho wasenze Imana yabyanditse ahantu. Ugiye gutabarwa n'umumaro wagize wowe mu gihe utibuka uwo mumaro ukoze ku mutima w'Imana. He sepa tandota kota prefa. Ukuri ndafashijwe. Hey, birandikwa uwo mumaro Moradekayi yagize hashira imyaka myinshi, ariko igihe cy'Imana, igihe cy'Imana, igihe cy'Imana ntikiburizwamo. Igihe cy'Imana nta muntu yakitambika, igihe cy'Imana nta murozi yakitambika, igihe cy'Imana nta mbaraga ziriho zishobora kwitambika. Igihe cy'Imana. Tera haleluya, tera haleluya. Prera for prestasi. Pastor, Imana izaguha inzu ahantu bita Kibagabaga. Kibagabaga, Kibagabaga, tupikota sikota, prera for lastitas, prera for. Mureke nsoze. Amen. Ibyo ko byabaye imyaka myinshi na Moradekayi yabyibagiwe. Bariza mugenzi ngo bigarutse gute mu mutwe w'Imana? Hari abantu bagiriye abandi neza babagirira nabi. Hari abantu bagiriye abandi neza, abo bagiriye neza babagirira nabi, babitura ibibi. Ariko iyo neza wagize ntiwayigiriye umuntu gusa, ahubwo yaranditswe no mu gitabo cy'ijuru. Umwami w'uritiro vuga ngo iteza ikibazo ibwana. Imana igiye guteza ikibazo ahantu hose umugisha wawe uhagaze. Igiye guteza ikibazo ahantu hose umugisha wawe uri. Igiye guteza ikibazo. Kela la sito prekotas pera bini kotara sikotas. Imana igiye guteza ikibazo. Tera haleluya. Hey, umwami buri bitotsi, umwami buri bitotsi atumiza igitabo. Vuga atumiza ibitabo. Bazinguye byinshi. Vuga ngo bigeze mu cy'amateka, bigeze mu gitabo cy'amateka. Oya, mpera ukuboko abantu babiri batatu, ukuri iburyo n'uri ibubafu n'uri ibumoso, mubwire ngo ayayayayayayayaya. Ariko haleluya, haleluya. Mubwirire ijambo, aya mubwirire ijambo, mubwire ngo umwami agiye kubura ibitotsi. Amateka yawe agiye kwibukwa, amateka yawe ijuru rirayibutse, ijuru ryibutse umumaro wagize. Hari umumaro wigeze kugira, hari umumaro wagiriye abantu, hari umumaro wagiriye abantu. Kubw'uwo mumaro wagize, kuri uwo mumaro wagize imbere y'Imana, Imana irahagurutse, Imana irahagurutse. Reka mpanure muri iri jambo, Imana irahagurutse, Imana irahagurutse, Imana irahagurutse, Imana irahagurutse. Pira fobresta elola ngola gasakatalast pira brone brinistato prefos. Hari abantu badepoje ariko bagiye guhamagarwa, bagiye guhamagarwa. Tipista sokotas. Umwami arabaza ngo icyo gitabo nimukirambure neza. Bagisoma basanga ngo byaranditswe yuko Morodekayi w'Umuyuda Ku irembo. Mbwira mugenzi we ngo ahantu utuye Imana irahazi. Karitsiye utuyemo Imana irayizi. Ahantu uba Imana irahazi. Ibibazo umazemo iminsi Imana irabizi. Intambara umaze igihe urwana Imana irazizi. Imana irazizi. Aravuga ati uwo muntu warengeye ubuzima bwanjye, akarengera igihugu, hari hagiye kubonekamwe umuborogo. Uwo muntu yahawe iki? Uwo muntu bamwituye iki? Arabaza ngo ninde uri hanze? Kumbi ni Hamani. Azanywe no gusaba agahanga kande ka Moridekayi. Mbwira mugenzi we ngo agahanga k'umukiranutsi. Bwira mugenzi muhe ukuboko nta ngorane. Mubwire ngo nyuma y'amasengesho yawe bagiye kwihurira n'Imana, bagiye kwihurira n'Imana. Tera haleluya. Mbonye abantu bava Canada na Amerika baza gusaba ngo ubashingire, bashingirirwa. Baza gusaba ngo mubemerere, ngo ubemere ngo ubashingirira. Na Canada hose. Ariko ndafashijwe n'abasore. Pira sote postasi. Pira force. Imana irambwiye ngo uzigishiriza muri Canada. Kandi uhereye nona hari ibintu Imana yubitse, ibyubitse. Pira force. Bwira mugenzi wawe ngo abwira mugenzi wawe, mubwire ngo cakira promotion mu rugo rwawe. Prostas. Hari intambara zitandukanye Imana irangije muri iri teraniro. Hari intambara, mbonye promotion, hari promotion Imana itanze mu buzi. Ele pele for the stars. Ha la la for breastas. Ele pra olelo stasika. Pila for a plus. Hari abantu basuzuguwe n'imiryango, bangwa n'inshuti. Aba bantu Imana irambwiye ngo ibagarutseho. Imana ibagarutseho. Imana ikugarutseho. Imana ikugarutseho. Tera haleluya. Tera haleluya. Hey! Te prasta to prestasi. Prila fo prestasa kataya. Kubera umumaro Moridekayi yagize mu mugoroba umwe gusa. Umumaro yagize agatanga amakuru ku bagabo babiri barendaga irembo Bakitani na Tereshi. Imana ibyandika ahantu. Oya niba unyumva abwira mugenzi wawe ngo ibyo wakoze Imana yabyanditse ahantu. Ineza wagiriye abandi Imana yabyanditse ahantu. Amasengesho wasenze Imana yabyanditse ahantu. Ugiye gutabarwa n'umumaro wagize wowe mu gihe utibuka uwo mumaro ukoze ku mutima w'Imana. He sepa tandota kota prefa. Ukuri ndafashijwe. Hey! Birandikwa uwo mumaro Moridekayi yagize hashira imyaka myinshi, ariko igihe cy'Imana, igihe cy'Imana, igihe cy'Imana ntikiburizwamo. Igihe cy'Imana nta muntu yakitambika. Igihe cy'Imana nta murozi yakitambika. Igihe cy'Imana nta mbaraga ziriho zishobora kwitambika. Igihe cy'Imana. Tera haleluya. Tera haleluya. Prira for prestasi. Pastor, Imana izaguha inzu ahantu bita Kibagabaga. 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 Tupikota sikota. Prela for las tistas. Prira for. Mureke nsoze. Amen. Ibyo ko byabaye imyaka myinshi na Moridekayi yabyibagiwe. Bariza mugeze ngo bigarutse gute mu mutwe w'Imana. Hari abantu bagiriye abandi neza babagirira nabi. Hari abantu bagiriye abandi neza, abo bagiriye neza babagirira nabi, babitura ibibi. Ariko iyo neza wagize ntiwayigiriye umuntu gusa, ahubwo yaranditswe no mu gitabo cy'ijuru. Umwami w'uritiro uvuga ngo iteza ikibazo ibwana. Imana igiye guteza ikibazo ahantu hose umugisha wawe uhagaze. Igiye guteza ikibazo ahantu hose umugisha wawe uri. Igiye guteza ikibazo. Kela la sito prekotas perabini kotarasikotas. Imana igiye guteza ikibazo. Tera haleluya. Hey, umwami buri bitotsi, umwami buri bitotsi atumiza igitabo. Vuga ngo atumiza ibitabo. Bazinguye byinshi. Vuga ngo bigeze mu cy'amateka, bigeze mu gitabo cy'amateka. Oya, mpera ukuboko abantu babiri batatu, ukuri iburyo n'uri ibubafu n'uri ibumoso, mubwire ngo ayayayayayayayaya. Ariko haleluya, haleluya. Mubwirire ijambo, aya mubwirire ijambo, mubwire ngo umwami agiye kubura ibitotsi. Amateka yawe agiye kwibukwa. Amateka yawe ijuru rirayibutse. Ijuru ryibutse umumaro wagize. Hari umumaro wigeze kugira, hari umumaro wagiriye abantu, hari umumaro wagiriye abantu. Kubw'uwo mumaro we wagize, kuri uwo mumaro wagize imbere y'Imana. Imana irahagurutse, Imana irahagurutse. Reka mpanure muri iri jambo, Imana irahagurutse, Imana irahagurutse, Imana irahagurutse, Imana irahagurutse. Pira fobre stasika elola ngola gasakatalast pira brone brini stato prefos. Hari abantu badepoje ariko bagiye guhamagarwa, bagiye guhamagarwa. Tipista sokotas. Umwami arabaza ngo icyo gitabo nimukirambure neza. Bagisoma basanga ngo byaranditswe yuko Morodekayi w'umuyuda aba ku irembo. Mbwira mugenzi we ngo ahantu utuye Imana irahazi, karitsiye utuyemo Imana irayizi, ahantu uba Imana irahazi, ibibazo umazemo iminsi Imana irabizi, intambara umaze igihe urwana Imana irazizi, Imana irazizi. Aravuga ati uwo muntu warengeye ubuzima bwanjye akarengera igihugu, hari hagiye kubonekamo umuborogo. Uwo muntu yahawe iki? Uwo muntu bamwituye iki? Arabaza ngo ninde uri hanze? Kumbi ni Hamani azanywe no gusaba agahanga kande ka Morodekayi. Mbwira mugenzi we ngo agahanga k'umukiranutsi, agahanga k'umukiranutsi, ubugingo bw'umukiranutsi burashinganye, ntibukorwaho. Abarozi ntibabushobora, abanzi ntibabushobora, abakurwanya ntabwo babushobora, abanzi ntabwo babishobora. Kadusenga Imana, dushimira Imana, tubwire Imana ngo Mana turagushimiye ko uhinduye ibintu, turagushimiye ko uhinduye ibintu, turagushimiye ku byo wavuze ko bibaye, ibyo wadusezeranije birashyitse, ibyo watubwiye birashyitse. Senga Imana. Tepele fobresta size. Uri Imana ivuga bikaba, uri Imana itegeka bigakomera. Nta jambo uvuga ngo rihere, nta jambo uvuga ngo rihere. Prela fobresta sideta. Ndagushimiye kubw'imbaraga z'amaborokaje umenaguriye muri iri teraniro. Ndagushimiye kuri ibi bintu, ibi bisubizo byari byaburiwe inzira ariko bibonewe inzira. Ndagushimiye kutabaye abantu, ndagushimiye kutabaye abantu, ndagushimiye kutanze amaviza. Hari amaviza utanze, ibyo ndabyumva. Mu byo ukoze n'icyo ugira bikoze, tugukomeye mu mashyi mu izina rya Yesu, amen.